Mbwira igihe papa yavukiye itariki n'umwaka. Yamazi ntago nayanga. Ura yego ntayo mwakora ko nge se nabimenya gute. Okay ngaho uvuga umwaka umwaka arawuze. Kade umwaka arawuze. Muri 49. Yego ye. Bwana magare papa buri nge kumubaza imyaka ye ntaki ndariki nge papa afite imyaka 76. Cyo kibazo. Wafuze 79. Oya nuko nkari ke nabiye ko ntagari yo myaka ye. Kwanza yawe mubaza uri kuyawe. Ntabwo ariyo. Wese urayiza ubundi. Sebera kureba. Bafite 77 cyangwa 76. Ndababaye we, papa yanze kunyitaba. Ai gambana we. Papa. Papa. Ni ryari? Umuntu yaguterese. Umuntu yanerese. Umunsi ubwambere bagutereta. Ugambe baneta? Ugambe baneta nese niga mu gatatu primaire. Hello my people, mumeze mte, nizere ko mwese mumeze neza, nanjye meze neza ndashima Imana. Nk'ibisanzwe rero mbanza gushimira abantu mwese mukomeje gukora subscribe. Imana ibahe umugisha, nawe uri mushyashya hano please mutambuke udakoze subscribe. Niba utameze neza rero Imana ikorohereze, Imana igusange mu buryo bwose butuma umera neza. Nagarutse rero grace chichi nabazaniye show ariko nyine ndi kumwe subwo uracyari umutumirwa reka gafite migabane ngo nibutara wamamaye nibuca ako baranamamaye kadete birthday kuri grace tv show the fans kuri ego kwasigaye iki none abatizwa arabatijwe sha nago ndaba yewe we Nago ndabatizwa ariko kumva ikikwereka umukobwa udafite gahunda yo gushaka vuba. Hadina barizwamo. None se ratoya, none se rajya ngo mbe nkawe. Ube nkanjye gutese. Wabatijwe kabiri, sibyo? Oya kubatizwa kabiri. Nyine wowe nawe wabatijwe kabiri, sibyo? Warabatijwe. Ushatse umugabo urongeye ati n'urabatizwe, sibyo? Ushaka gusanga ngiyewe. Wenda ntago uvuga ngo ushaka niba ari umudive cyangwa atari umudive ntazabatizwa kabiri. Utegereje umugabo. Umumenya ko ari umukatolike n'urugero. Ndetse kubatizwa nyine nzabatizwa mu makatolike kugira ngo mbatizwe kabiri. Yesu we. Muranyumvira strategic adeta afite. Kade urumubandi. Ntabwo ndumubanda aho yanjye mbatizwe kabiri. Cyakoze nimba nta gahunda afite yo gushaka vuba. Nzambatizwe mu idini rya nyine mu badivantisi. Nawe ubungubu utegereje kuzareba umusore. Munyumvira ni ukuri kw'Imana we ibaze ko nagiye kuvuga ntaramuha ikaze nako ni umusangwa ntabyo kumuha ikaze ngira amagambo sibyo ngasuhuza abantu bo kuri Grace hello bakunzi ba Grace Chichi TV show nk'ibisanzwe ni bucura akamazina yanjye bwite ni Uwera Divine nuko nyine mumenyere kuri bucura niyo mpamvu mba navuze iryo ngiryo ngauze kwivuga se si ibisanzwe komeza Nta kindi turumva narenzaho iki. Ko nari umumama ngo ndavaho ndu mama wabana bangahe urajya mu gihe. Umugabo umwe. Cyangwa byo una boyfriend umwe. Sinzongera kuvuga pe. Nayikuye hehe? Ndana nayikuye ngo umugabo umwe. Cyangwa byo ngiye ngo na boyfriend umwe. Eh vuga gutyo. Kadeta ni umukobwa waranyije kaminuza w'imyaka navuze akaba ari umukobwa w'umu boyfriend. Je nago njyamisha imyaka yanjye. Wimbaje na ivuga. Ufite ingahe? Oya bareta amenye yange kwera bazi ko dukurikirana. Nje kibaza ko ngiye nayo ngiye nago nyamisha imyaka yange mbona atari ngombwa kuba nayihisha. Kade tuguhaye ikaze shumi. Murakoze cyane. Ariko ndikubona usa nk'ugiye kunywa amazi. Shacici ndu. Guys, rero nk'ibisanzwe nabazaniye aka game kameze neza gashimishije. Ngiye na Kadete tujye kubazanya ibibazo. Uri bujya bishobora ararya ku mbuto. Hanyuma nabisha anwe na kajuice. Ubundi ngibi arima ni ngiri buyinga. Uri butsinde ararya imbuto hamwe no kuri juice. Noneho butsindwe aranywa amazi. Kandi ni imbuto nayo ni mango. Nta kibazo nyine se sama ngenda yo. Ya rero uri bubishobore arajya arya imbuto. Uwo binanira aranywa amazi. Akenshi tuhe tukuyanywa pe. Nta nubwo nigeze ngo nubwo ngo ibintu birenze uyu munsi ntabwo nigeze ngo amazi pe. Numvaga nyine nashaka ko yahabye nyine imvura iri kugwa. Numvaga nashaka kunywa amazi. Aho ndabona ngiye kuyanywa nona. Okay twagiye Kade.
tangira nyine oya nge ndu ndi nyicano ninge ninge njya kubaza eh asanga ndi kubyisabira ngiye kuya okay nyeka nkubaza sibyo amasegonda ngaye na subwo torama nyine nutinze amabano kutinze amabura itunwa ama amasegonda 5 bigira ngo okay ngari ka nkubaze ikibazo cyambere nta nibazo byinshi mfite cyose wenda nibitabize ikibazo cyambere hari nk'abantu bakuzi sibyo batakuzi nyine amaso kumaso bakuzi kukubona nyine kuri channel wenda kuri ama Instagram nibiki batara kubona sibyo kandi nyine iyo ubona umuntu hariya ntagubuzi ari ikintu giye ubona umuntu nko kwifoto ukabona ni muremure cyangwa ni mugufi ariko atari kasanzwe nyine wenda reshye sibyo none ndashaka kugira abakunzi bawe ufite uburebure bureshya gute amasegonda 5 fite metero imwe na 65 sinagari oya nibyo hamagara ivone turi mu kiganiro uzima vumba imenye ejo bundi twagiye na 67 watinze ejo ndi mwagiye he twagiye ahantu batudodera nge na ivone turi kuvuga ngo muremure ninde cacurumba gicyo tari bukimenye ndababaye eh nganga oya nabwo none se kutsinze iryo cyushaka ntago nagonwa eh we nari ngiye kwisha game eh wagiye kwica wowe rya tu yes we kade ako nako bazivone muhamagara kamuhamagara tuno mu kiganiro sibyo ko nari yes sibu nago yagiye mu kazi muhamagara uvuze na 67 akarindwi okay guys meke muhamagare none no turebe ibintu cavuze karibyo ako aribyo nababara kuberako cyarangije no kurya kandekera ngira kana naso chanumvaga ibaze ko na prince na nayo mubwiye umwe ati ntangare ubimenye ariko ivone sinzi niba atari mu kazi prime urasebyeho n'abucura aya prince yambaye ariko iyo bisa ngo ntabwo twahageze izwe tujya ikibazo cyonyine mfite ivo bite ni meze ute sawa wagiye mu kazi umva nkubaze mujya kwa turi nayo we naci mu kipima nyine bakabapima wasanze mureshya gute nge nse metero imwe na 69 ate na 68 oya none oya shu warundi ushoka kabiri wabyibagiwe nari mfite na 7 ingope umva ngiye guhamagara na turi nayo byibuke nari mfite na 7 wowe ufite ni 9 ko ya peni kabiri ibuke ko yangiye gusubiramo nakuyemo inkweto ivo umva sare turi mu kiganiro sawa eh yarangiye aha gaho bas okay tacinge kuyanwa guys munsi ama segonda 5 mbwira indirimbo ya mbere ubu ngubu mu Rwanda ifite views nyinshi ubu ngubu iri guhitinga muri iyi minsi ni bana muri imisi cyacu nagomba cyo kibazo kuko isuka ibyo ni singunda kubireba indirimbo ya mbere mu Rwanda muri imisi ifite views nyinshi ni indirimbo ya Israel Mbonyi ifite miliyoni 20 ni nasiri twagiye cyako nagaruka yamara sibyo nguki oya n'ubwo urumva nayamara eh oya ntago ngwe ndageza hano ntabwo ngwe amazi kandi tunwari oya erega kunywa amazi na mbibwire nabantu kunywa amazi ngo tumira amazi menshi ntago ari byiza kugira ngo prete nabyuzi muri game twavuganye ibyo birimo gotomera ntago uri bupfe nshaka wesha kunyica gotomera umari kino nange nibimva ndakiyo Kadete rero umukino urakomeje dukomeje kumuhata amazi komera sarango uhira mu gahanga ngo arankoze kade inkwa bitariye uhitumbaza nirekanwe inkwa vuba uhitumbaza oh my god ah agomba kuyamara gahorekera ukahugira impuhwe suwe wagiye ndangiye kukubaza ndashaka umbwire uzi rabu yego ndayizi yimbwire mu magambo arambuye ndashaka kuyimbwira amagambo arambuye none ukambwira n'umuyobozi wayo mu Rwanda yego ko nayanyweye kambenye nywa kare umuyobozi wayo ni tawe yivuga mu magambo arambuye ntabyo nsi kade kade
utangiye kuzana ibintu by'amabayobozi mu bayobozi gatemba bari. Oya, nyine ngese kumbeje, nese kubiza ngese kababwira. Singunda ku barambuye. Ni Rwanda Agriculture Board. Akoreho ndinjije. Shandi cyumva abayobozi wayo urumva. Ni umudamu. Oya, ni umugabo. Ibyo impamvu umenye uvuye ku ishuri vuba. Oya, nari njye niga abayobozi. Yes we. Ako nawe nabwo yamaze. Ako batamuzi ni doctor. Ndabamenye 3-4. Asuko mbyibagiwe gute. Niba hari nk'ishuri nawe urayamaramo. Eh, ngibere ishitse. Ya nanwe. Kwanza mbajije n'ibibazo bibiri bitemewe. Oya, mbajije wari kumbaza kimwe. Okay, ngahinwe. Shaje cyane bizwi ikintu tari kugishobora. Aya cinagirije musi mwe kandi gakeye. Eh usko nyamaze? Gamba. Mu masegonda 5. Ntabwo ugomba kuyarenza ku kibazo ngiye kubaza kiroro. Cyane. Twagiye. Mbira izina rya sogokuruza wacu. Yego. Berangeyo. Ngabwo iki? Berangeyo. Let's go get to forget your so good. Oh, my young Jesse. Let's go get your so good. Gala and Buzz. You said, Could you go on your wheel? I can't know you have been with Jumba, you was in Gongongo Jab, you're going to have Bungi, which Buzz been with Jumba's mouth, Sanga. You will be always in Bimena and dying. Nesebise baguhinga akademba bari rumbwise ukuri tubwiza abantu kuri iyo sakubuta vuye ku ishuri ububizi ububizi mwabantu nge nize finance ihuriye he nabayobozi oya hari ukuntu umuntu abahiga akagenda amenye utuntu twinshi dutandukanye wasanga na ministre yaje kubakoresha nge nge kwezi kintu cy'ubuyobozi yaje kubakoresha ngivyo gucu mbabarira ibintu ngo byo mu magambo arambuye ngibiki ndashaka Chachi njye kubaza ni kinano wose baba bazi sibyo ako cyo nukiyemerwa chachi ndeta bururinjije urumva abantu bo kuri Grace Chichi TV show chichi naye yewerwa ikibazo ngiye kumubaza abantu bose mwakoze subscribe ubuye gusubira mu gihe byarabo ngaho fuka fuba okay ndashaka kumbwira izina rya ministry w'intebe ntayo nkiwepe rakizi se Edouard, ngirene. Harakana. Ni kumukurira kandi kandi. Eh, urasabye ariko. Akere pagana jis. Ikandi. Kanshi. Afana ni formen. Ngaritsira. Ukuse umwembe ugiye kumara. Kandi ugomba kurya hose. Ngavuga. Nacyo se ugiye kumbaza. Okay. Eh, nu mă duc unde mă zite, nu? Baz, bine, mire. Să ce fete, o să vin și care îngeri vă să vă geana, și să vă anălțin de ce vă zon fit. Îngeri în dire, îmbă, mă să gândă tanu. Candi, nu e arenza, eu n-a gătut cu acolo. Irim în dire, ijambu din miză. Akandi karusho inyuma uri mwiza nderuka bimfura Kade ntongera kumbaza ibazo bikomeye urukungira mu bintu by'abaministre babari Kimwe cyakunani ngaho rero Ninjye ugiye kubaza Usukumbaza ibazo byoroshye uretse sha Ndashaka kubaza? Ndebye? Ubona ndeshya gute? Gereranya nyine urabona mfite metero nyine bingana gute? Urabona mfite uburebure bureshya gute? Metero imwe na 20. Urananyanga. Urumva nyine ntabwo ngewe. Ntabwo ko ntabwo wenda ari ibyo ngo urabimenya. Ijana ku ijana sibyo gereranye ni numva nyine ugiye kuhageza nk'umuntu nyine ukundeba metero imwe na 50 wamazi shedi wamazi oyi sasa rago nakinywera amazi guys ari wakinywe nge na menya metero tugize basi muzo gatanu gatatu nakubabarira turi kubazanya ibibazo byo mu buzima busanzwe nti igisho ryawe ni riguha oya pe urukumbaza metero zawe ngukuresha urumva ijana rindi nshaka kumenya
mbaza ikindi cyo twatanira kivemo urumva tubaze nyibaza byo mu buzima busanzwe urambaza ukuresha ngiye birandeho ngiye kubaza ikiramu ndashaka kumbwira itariki mama yavukiyeho tariki mama yavukiyeho tariki no kwezi tariki abyiri kwa karindwi igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na kabiri Hey, aho dukitanje. Ibaze nyawe tariki ya mama naba ndumugore mu. Cyacuzwe rero kurya cyane, basi sinongeye kuri ngambaza. Ndikira. Mhm. Mbaze. Mhm. Yego kunywa amazi tu. Ndayiteguye. Ubira indirimbo irimo ijambo ibihe byose. Ibihe byose? Mana we. Ibihe byose. Amazi. Amasegonda yarangiye. Amazi! Ndakubabariye mama yangaye. Ayayaya, ibihe byose! Ubuze akarimba k'Imana karimo ibihe byose. Nishakishije nko mu bundi ndirimbo yambonye, nkajya numva. Nari nkubwije za ndirimbo ngo ibihe ibihe byose hajya ni yande ni ya Urban Boys oya ayayaya oya oya na gara Urban Boys ni akera ko nari ndiko ubebe ngore be ngwinonga kabari Austin nago mbyi ibihe byose ni ya Austin ngambaza ndashaka kubaza mbira inshuti yawe ndabizi ko ufite nyinshi ushaka kumbwira inshuti yawe imwe nyine uyu mbwira noneho nkubaze ikibazo kuri inshuti yawe mu bakobwa vuga imwe sosa suraga inshuti yose ni inshuti yanjye nari njye kuvuga babiri ntabwo nshaka sosa benshi se kubera iki ngo guki ntago shaka soso kadete rero azaba umwarimu mu wambajije inshuti noneho n'ikirenze ndi marene oya uri marene ndabizi nyine nagucaka kuri soso ah nagucaka soso ikibazo ushaka kumbaza mise ngitekereza niyo mpamvu mvuze soso kubera iki gice cyose singiye kubaza urumva ni iki nyine umva icyo cyose singiye kubaza oya mbaza nyine ntago nshaka soso umbwira mu zindi inshuti zawe nkubwira mu bantu atari inshuti yanjye cyane Liliane se Liliane nawe ni nka soso sinshaka nyine wambwira Liliane wambwira Baraka wambwira Jeanne wambwira nde ntumbwire soso Liliane ndashaka kumbwire ibara Liliane akunda Liliane se ukagendana n'ibigezweho oya hari ukuntu umuntu aba afite ibara akunda kuri nyine muri we ukuntu ushaka uvanga ariko ufite ibara akunda pink akunda pink ngiye kumuhamagara muhamagare ari mu kazi barafasha kandi bavumbuze pi rimwe se kuki utavuze ngo mvuga biri oya rimwe okay Liliane mari fashe n'atsanga atagiye mu kazi ari mu kazi tunywa amazi nko kanje maze kuyanga mana we Liliane itaba pe ndakwinginze ari mu kazi rege Imana irahunda nako tumanywa amazi kabiri Nisangane natanyitabye ndakuba urambwira undi. Oya uremera ibyo nkubwiye. Oya nago mbyemera. Ruswa yiba. Nago nese ndabyemera uteka natanyitabye ngo numve ko ari byo. Urasebye. Kanze no mu kazi narumbwa ari kunyitaba. Ta wundi kubwira none. Nago yitabye. Ngo nyinshi zose cyanjye kirapfuye. Kuba kankubaza ikindi akoriya ni undi naganya itabye sibyo yes so bano ni bande yes uko numva ibibazo binshiranya nkubaze mbazo ndakwiringiye indirimbo irimo iryo jambo ndakwiriye yesu nizeye ijambo wambwiye aya nizeye ijambo ryawe kuko iyo uvuze rimwe gusa tujwi ibi ntabwo ari ryo kuririmbira biratunga mbwira igihe nakoreye umurenge itariki ijya kuri murenge
abasegonda atanarengwa itunwa amazi kirafu deja nkibivuga iminota amatariki tariki kande byarangiye mu amazi rero bamariro bari amazi gatoya Itariki y'amavuko ya bro ya big bro. Big bro. Mana we pi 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 pi. Waje inwa. Ah, mucu mucu mucu. Inwa, gose ko kayashize. Inwa, fata amazi umwe. Anja ni ryari? Akira amazi umwe ubimba zasoje kunywa. Big bro. Computer babiri. Big bro. Big bro wo tuvukana. Ndikugara pide gashabuka. Rende kukubaza. Oya nago nese pide Rodrigue niwe mukuru. Nese we pide nyibagiwe gutarya ni ryari? Inwa amazi. Nawe mbazi cyina hasi yanywesha vuba. Nawe ndabizi ndabikubwira. Ntakizirindwe z'ukwa kane. Iyo ni ya pi ni ya Rodrigue bushu amaso. Oya nako itari kenya z'ukwa karindwi. Nandi cyuri. Abari kumwe na mama n'umugabo wanje nawe umbyibagiwe mu kwezi kumwe kwezi kwa Maruko kwezi kwa Bob. Umva sinzi umbyibagiwe. Iyo ni ya Rodrigue ariko ya pi ndayizi kubera ko iba mu kwezi kumwe ni ya mama. Kandi ndakubeshye. Mu kwezi kumwe ni umugabo. Radige ni mfite ndagi 14 kwa karindwi. Yego. Eh. 10 nyina mu kwezi 14 kwa karindwi. Eh. Rodrigue niwe mu kwa kane. Rodrigue njya mbyibuka kwera twa turi mu cyunamo. Yego. Oh my god. Ngamaye. Ngo pe. Okay. Bro wanje mukuru nkayoberwa ariko nagaruka byibagirwa shusu biswa ngukunda ariko wagombye kubizirikana. Oya nukubera amasegonda urukumana arakabije. Wese kuri kuyanywesha. Adana bari tuzanira ndi. Oya nari mise mbyibuka ko yara eswe ndababaye. Okay ngambaze. Nje ndi kubaza yo mwumutwe byose byo nanditse zo bitatu byonyine. Oh kanze ndebe ibindi bibazo. Shangiye kuyakunwesha. Mbwira. Igiye papa yavukiye itariki n'umwaka. Amazi nago nayanywa. Urayanywa. Nayanywa kubera ko na papa ubwe ntabya. Oya yavugiye yanditse kuranga. Ntiyambere z'ukwambere n'isanzwe. Oya papa nago ari yambere. Oya shi papa nago si itariki yavukiye ntago nayanywa pe waba undenganyije. Papa ubwe nawe ntagabizi nge se nabimenya gute. Oke ngaho uvuga umwaka arawuzi. Kade umwaka arawuzi. Muri 49. Yego ye. 49 asa afite imyaka ingahe. Katubikarikire. Urasa. Yamwe. Papa oya papa kanze ndikumbi. 1899. 800. Nusubwa ni 900. Nyine. 900 biro. Iyi uje 900. Sibye. Yego kuno sebye. Papa ufite imyaka 74. Ye tuma magara. Papa papa ufite 74 ingahe ni 6. Baratso magare papa baratso gute papa papa daddy yo imyaka ye nta kindi ari kindi ngiye bafite imyaka 76 cyo kibazo wavuze 74 oya nuko nkarikiye nabiye ko nagari yo myaka ye kwanza yawe mubaza uri kuyawe ntabwo ari yo wese urayiza ubundi sebera kureba bafite 77 cyangwa 6 ndababaye we papa yanze kunyitaba ayigamana we papa
Papa. Umeze ute? Yagarutse. Yewe wihangane uraza kumera neza nzaza kukureba. Oya ndi Musanze. Oh, yego yego tuzabonana. Nari nshaka kukubaza. Ufite imyaka ingahe? Turaguhamagara mukanya. Urumva uburyo nabikoze kwirangamuntu hariho 74 sika kubwiye ubyumvise oya nakubwiye muri 49 ubwo kwirangamuntu iwe niko handitse akafite 76 ariko kade byakunaniye ubanza gutegereza oya oya prese simise mubwira nahise mubwira ye imyaka cyo kwenda nese mbikubwira kukukarikira kwirangamuntu hariho muri 49 nibyo nakoze okomeza komeza aha kamanze nje sha Naya mazi nashira miji no napfa. Ay kamana we. Basa no. Yakubaza sibyo? Ndashaka. Umbwire. Bofu. Bofu ije nyine yaje mu Rwanda. Urumva? Yaje mu Rwanda akunda cyo gukora mariage. Mbere. Cyo gukora mariage. Yee. Bese igiye yace giye muvuga ngo mujye ku meetinga mu mpanga ibyanyu. Hahita kizinga yo kwa kangaye. Tariki kwa mbere nshuti yange. Umwaka. Oh no. Sorry. Reka niko sore nari mvuze ukwezi kutariko. Yaje mu kwa 12. Tariki enye. Tariki enye z'ukwa 12. Naize ngo ugiye gushyira ngo mite nkutsinda kuko waruze mu kwa mbere kandi bakuze n'anniversaire yawe hadi. Oya imise byibuka rarira nimeshe. That's it. Noneho soje kumbaza ni ngewe suko turekera kutariyeza kwahaze ye kade urakoze kunyibutsa ako mundi ako mbishaka na rya ko ako ntago natsinze bashaka kurya ura ni ngewe cha cumba ye singo amazi mundanje huzuye ndapfuye ni ryari umuntu yaguterese muri yanerese ubwambere bakutereta ubwambere yanereta ubwambere yanereta nese niga mu gatatu primaire kaze tarabeshe mu gatatu bakuterese niga mu gatatu primaire mu gatatu primaire sa urufite imyaka ingahe nafite imyaka 9 mu gatatu primaire nyine ubusumbaje ubwambere yanereta ni nda guterese wiga mu gatatu primaire uranamuzi baranereza namurega biri seri amje ni byabana mbira mbajije ubwambere okay ngaho reka nikosore mukubaza mbira nyine waratangiye kumenya ubwenge ku buryo wateretana n'umuntu biri seri ntabwo biri seri akwanze uvuga ngo nkice gihe urumva wagiye kurega wari uri mukuru ukavuga ati uyu muntu yanerese mbona nyine ahubwa we ari seri kwako n'umuhungu gutereta nyine ubona nyine aturaje gutereta byanyabye atari ibyo byo muri primaire ni 2019 yego ye uri mushasha mu rukundo iya none se urabona njye nasoje kwiga seconde 2018 ntabwo kandi njye niga seconde ntabwo nakunda ngahorya utambarije uwo ari we ninde se oya ntabwo namuvugira no kuri kamera bebe oh my god ngaho mbaza oya nakugira uri gisamba kurya ntabwo biri mudatsinze ngaho sugo kurumva zo bincanye basi cyane mu gitaya amasiko ndakubaza ikira turekeraho turekera yego
bibazo binciranye pe ngiye kumaze nubwira ngo ikibazo mwaje nabwo kibaho nutagisubiza uranywa amazi chimbora indadurguni oya wenda utauna usibira usibira yaho ngambwira ntakutasubiza muri dispense numbers mbwira mu bashuti bawo ukunda cyane chachi twazo wabungoye unwa amazi ibintu ni bibiri cyabungoye cyose nago nagisubiza pe oya ntakunwa amazi bose mbakunda kimwe oya niba udasubira igisubizo ntabyo kuvuga ngo kimwe oya chachi nawe anga wabukabije ndefite mfite inshuti nyinshi sibyo hari izo mfite byiri niba utari ukunda cyane inwa ibintu inwa uranywa arimo nako kunyuzurira kuri cano yanjye ndetse banyuzura bigashoboka shacanga ibintu koze nta gari cyangwa umwe nago nabo nyine ndikubwira ati yego nwae basi maduke ngiye mfite abantu rata mukamba bwe ngiye mfite abantu babiri mfata nk'umuntu umwe urumva nyine inshuti zanjye tugana ibintu byose byose nawe ndutishu ndire impanga se na kuri ngiye ni impanga ni impanga yego yego harundi rero bavugira rimwe niba ari impanga abandi bakurikira nivone na soso eh Ivena soso shaka umwe nago na umwe bose ndabakunda inwa shacuze kuba nabi kate inwa mana weje cyakoze iki inwa amazi kate munyuze bishaka kora ko nange kibazo kimbajije sinakigusubiza nzabigukora ubuta ngabagira ikibwira inshuti zawe Chuti zanje impanga zawe impanga zanje bundi bari ndabakunda urumva kwamba kunda byose simbigarukaho yego nyende bakunda cyane ni chuti zanje barenze ku chuti zanje baba like my sisters ndabakunda ntago izo chuti zanje mfite gusa nizo chuti zanje za mbere nyine hari n'izindi nka twin wanje nk'abandi nyine benshi ariko nibo mbese ba mbere navuga ngo tumaranye igihe cyangwa yane bamwibagiwe kambateranye oya ntago namwibagiye none se yane ntago nawe ni chuti yanje na sister wanje sibyo ariko ntago namujyanye sito na Yvonne ntago nyambageranya ubundi nye ntago mbageranya nabandi baraza barabanza mbese ibyo twese turabizi ko nange barabizi cyane ubu ngo ukambabwira ikintu kirenze baraso na Yvonne ibintu dushaka kuba twaganira ntaganira na cici kandi cici ari we muntu tuvukana sibyo nye ni inshuti zanjye ku rwego rwo hejuru rero kwa navuze Liliane cyangwa navuze Media nabo ni inshuti zanjye za cyane ariko nyine bari yana babanza bari kumwanya wa mbere muri mukumva kumva rata aba bantu twarabanye kandi uburyo umuntu mwabanye mu nzu mu bana twabanye muri ghetto urumva baba mufite uburyo mwabanyemo kurusha uko babanye n'abandi bose muri kumva abatwi ntibabucura ndabavara na Solange aho ngaho mukomere turabaramukije Shaka chino. Chira wese n'uko gashaka ko ara amaso yamwe kuko narimbizi ko utari busubize icyo kibazo. Ndakanjye ngo bazi kibazo. Ah, kaderekera. Kareke ya. Oya kanwaze kimwe kanwaze kimwe sibyo kamaze nyica cyo kuryo urimo amazi. Ah. Yesu suko ndi kukibura we. Pre nakunwa nk'opezi kibazo. Mwangambane muzi ngo ndananirwa imetero ngo niba ari uburebure sunda hano dutuye ni mu kagari kagari hano dutuye dutuye mu kagari ibisacinga ndi kubisacinga se ko nibere kuri WhatsApp ndi gusacinga dutuye mu kagari dutuye mu kagari amasegonda yashize turi mu kagari aya ntabwo yashize bucumba amasegonda 5 yashize ntabwo yashize nukuri nandi gusubiza umuntu oya ntabwo gusubiza oya ndi kubibona byihutirwa byihutirwa n'umuntu dutuye mu kagari dutuye mu kagari maranyima nk'amazi maranyima nk'amazi nk'amazi kubera iki nk'amazi ntagari vuga kavuga nk'amazi ndakakubwira maze kuyanga oya ashatse waburi kunyange ndi kwita ngo ntagoranye reka kagari kanjye kugira ubone ko ari byo bisacu ngo tubona atari byo bivuze sibyo ni maranyima maranyima ni maranyima oya ndabisoma nabi ni ukuri ko imana gitifa ajya mbaza ni gucyo nyine byangiye mu mutwe ariko ni maranyima ariko ngo ndavuga ngo maranyima my god urasabye ndasabye pe okay Ako cinge nago nago kankubwira. Kurya biremewe ibibazo si byarangiye se. Oya shati cika manze ngo azi ikibazo kimwe. Mwe kuri kiranyuke. Mbwira. Umukobwa hano irindi zina yitwa ndo Terry Florence. Ngiki? Florence irindi zina yitwa.
gucura kabije oya nago nkabije wajya kuza wafasha ID we uracekinga urareba yitwa ndirinde zina uyihoreye eh umwamazi sheri akira yamazi mundu ngomba kuyanga ko nyamara reba yo mweye ingwa nyine kandi ngo tomere cinge yo kuri ndange yuzuye aha so nako yakana keza thank you baranyuzuye nange ariko aha shayamazi ko birangiye tugiye kuyamara kare akagombye kuyamara gashira muri atatu yamare maze ako turasikana simbyo wabuze nakantu bure yaba ari nkanje ari andi wowe ariko niba ubambajije ibazo byinshi bikamara ngega nsura kubaza ibi ntabyo byarangiye dusuka twabipangiye yo kubazanya ntago nyeze mbitekereza nibyo nakwajije byose nibyo napangiye umva reka dusoze pe reka dusoze guys mwakoze cyane na Kadate yakoze cyane kunywesha amazi ni kunywesha n'ibyo bwo kunywesha nkeri yakoze cyane kunywesha amazi kandi nawe yakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu kuri Grace TV show ariko misiri imbere nzamushiramo ka promotion nje mvuga kuri Divine TV show ni bijyanye pe Yana yeah. promotion shaka. Promotion se zibiki. Na kibazo. Mwakoze cyane. Nabo nkunda kwitirirwa ibitari byanjye. Be wica uko ari iki? Nese none se ko ni changa bivuze ko nabaye supporting a sister wawe. Yeah, I'm supporting you. Okay. Ati shukomye ngo supporting. Cyane n'ukuri. Guys, reka mbabwire ikintu batari. Reka mbabwire, reka mazi mbabwire. Muzi ko ngiye wacu cafungura cano. Naragendaga muri class urumva? Umuntu wese mbonye uhambwiye wantije telefone yawe ufitemo bando yego nkamukora subscribe nkakora like nabi gukoreye sibyo uriya mufite arimo nabanje okay okay guys ndamushimiye ni bucura arankurikira cyangwa se Kadete Divine Imana imuhe umugisha akomeza ashyigikire mu mukuru we kubera ko n'ubundi byanjye ni ibyawe sibyo sho akoze cyane rero Imana iguhe umugisha n'abadukurikiye mwese Imana iduhane umugisha turabakunda cyane nawe butaha ciao ciao ako ngiye ikintu ushaka kwibariza nyine abantu kuri Grace Church sibyo ni yako ni mwumve ko ari kugaya nyine ibyo bakoze nyine ari ukuntu ndeba burasira ngiye ukuntu meze ngiye ndi kureba ikintu cy'umuntu nagihaye umwanya tuvuge ndangiye wenda nko kwa cita ngende nko kwa sebe ngiye kwa nyine abantu nkabo ngabo cyangwa se undi wese ufite wenda nka badizanje n'abandi njya kenshi iyo ndi kureba nyine ikiganiro cyiwe ngiye ndi kuvuga ku giti cyanjye ntabwo njye mvaho ntamukoreye like sibyo kubera ko niba ibyo byose niba nabihaye umwanya nkabireba nabikunze sibyo none mba nibaza ku cy'umuntu aza sibyo akareba ibintu byawe akareba akagenda adakoze like buriya mu byukuri gukora akantu gutya byonyine bibasaba iki gukanda gutya ni igikuru gukanda akantu gatoya mujye mwihangana rwose baduye na comment tubone ikintu twakoze na comment noneho bajya kubwira ati ibintu wakoze ntago ari byiza cyangwa se ni byiza ntago comment zora ari nziza gusa ushaka kubwira umuntu ukamugira inama hano byagenze gutya ubikosore rero ndabinginze mujye mukora like murebe kore comment hanyuma Imana ijye bahereza umugisha murakoze cyane Kadete yarakuze asigaze kuvuga no gusabira like mukuru we guys mwakoze cyane Imana wa mugisha turabakunda nawe ubutaha muri video yacu y'ubutaha ciao ciao guys